Comme mon père dit toujours, pendant le génocide, quand il s'est mis debout face aux personnes qui voulaient faire du mal aux gens à l'intérieur du Mille Collines, il disait « Je sais qu'à l'intérieur de chaque personne, il y a quelque part de chaud dans leur cœur. Il y a quelque part à qui on peut, quelque part, si on tend la main, on peut y arriver et trouver la bonté de la personne. » Donc on fait appel au président Kagame de chercher dans son cœur cet espace pour laisser et libérer notre père. La députée chrétienne démocrate flamande Else Van Hoof, qui préside la commission des relations extérieures, a critiqué la persécution des opposants au Rwanda. Comme un pays qui attache une grande importance aux valeurs comme l'état de droit et le respect pour les droits humains, la Belgique ne peut pas détourner son regard de la situation de Paul Roussi-Sebaïne, qui après tout est un citoyen de ce pays. Tukaba tuje mu studio za radio turi kumwe n'umutumirwa ari we perezida wa MSD biki ye akaba ari komeza celeste bwana komeza celeste mwabamutumva ngo musuze abakunzi ba radio umwe musuze abakunzi ba MSD musuze n'abanyarwanda bose muri rusange urakoze Francois kuba wantumiye muri iki kiganiro ndakumva rwose mbanje kugusuhuza kandi gushimira kuba wantumiye ngo tuganire ngasuhuza n'abateknisiye ba radio ubumwe nabo batuma ibiganiro bya radio bishobora gukorwa neza bikumva n'imbaga y'abantu benshi bakurikira ngasuhuza kandi n'abanyarwanda bose ndetse n'abandi bumva ikinyarwanda badukurikirana ubu ngubu kuri radio cyangwa bazumva ikiganiro cyacu nyuma yacyo murakoze. Murakoze cyane bwana Celeste komeza. Kabara nifuje ko uno munsi rwose muza kuganiriza ku Banyarwanda aho MRCD ihagaze cyane cyane ko tubizi ko hari abakomoredi bayo bari mu manza hariya i Kigali, manza zikurikiranywe n'ibihugu byinshi cyane cyane ko twabonye ko noneho hari n'izindi manza zitangiye kuvuka zishamikiye kuri ziriya manza, aho twabonye ko abavoka cyangwa amalofa agera kuri atatu ahagarariye umuryango wa Process Abagina barimo gusaba Leta y'u Rwanda miliyoni 400, bikaba ari ikintu cyerekana ko rwose ko ari ibintu bitoroshye bigaragaza ko uru rubanza tazoroha na gato, cyane cyane ko tubona ko batuye n'ubwoba bariya abantu ba Kigali. Nkaba nari nifuje kugira ngo tugire icyo tubibabazaho nkamwe muyobozi wa MRCD kugira ngo abanyarwanda bagire icyo bisobanuriramo ku ibi byose biba bitambuka nk'umuyobozi wa MRCD. Murakoze kumbaza icyo kibazo, ko ni ikibazo cy'ingenzi koko kuri MRCD. Bo MRCD rero nk'uko twabivuze kera kandi igishingwa n'ubu tubisubiramo, ni impuzamashyaka iharanira impinduka demokarasi mu Rwanda. Abayishinze rero bayishinze bafite umugambi, bazi neza ko bagiye ku rugamba rwa demokarasi kandi ko urwo rugamba rwa demokarasi rushobora igihe icyo ari cyo cyose bitewe n'ingoma y'igitugu iri mu gihugu cyacu cyatubyaye u Rwanda, ko urwo rugamba rwa demokarasi igihe icyo ari cyo cyose rushobora kuzamo ingorane, bakaba ndetse bifungirwa cyangwa bakaba banagirirwa nabi. Ntabwo rero byadutangaje cyangwa byadutunguye, kuko n'ubundi umuntu wese uharanira impinduka demokarasi aba byiteguye kuba abayobozi bacu, ni ukuvuga
Calixte Nsabimana wa perezida w'ishyaka rya RLM na Paul Rusesabagina perezida w'ishyaka rya PDL Humure ayo mashyaka yombi akaba ariyo kuri iki gihe ahuriye muri MRCD kuba barafashwe ntabwo byaduciye intege nta nubwo bishobora guca intege abarwanashyaka kuko n'ubundi ibyo twari tuzi ko bishobora kutubaho ngo nk'uko byagenze rero kandi twabibonye urubanza rwabo twese twabonye ko ari ikinamuco bakoze kuba deja bose kugira ngo babagereho babatware barakoresheje ibintu by'iterabwoba bakajya kubashimuta muzi ko ari Sankara yarashimuswe ari na Rusesabagina nawe yarashimuswe ntabwo rero bari gufatwa muri buriya buryo ngo urubanza rugende neza kandi bafashwe mu buryo butemewe n'amategeko akaba ariyo mpamvu bakoze ibintu bimwe byo kubima uburenganzira bwabo kugira ngo baburane mu bwisanzure ibiteganywa n'amategeko byose n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu bikurikizwe bakaba barabakoreye n'iyicarubozo ibyo birazwi ntabwo baba baratanze amafaranga angana kuriya bakodesha indege zijya kubavana iyo bari ndetse bariho izo ndege batange buriya batanzemo na za ruswa zihambaye nta kuntu bari kubajyana mu gihugu ngo bagende be kutabagirira nabi be kutabatura umujinya be kudakora ibishoboka byose kugira ngo babahimbire cyangwa bashake abazabahimbira ibyaha ibyo rero urubanza rwarabaye twarabibonye uko rwagenze hanyuma n'ibihano bahawe nabyo twarabibonye ariko ntabwo urugamba rwarangiriye aho ari urugamba rwa demokarasi ari n'urugamba abasize inyuma baba imiryango ndetse baba n'abo bari kumwe mu mashyaka ntabwo rwahagaze nta nubwo ruzahagarara ari ugukurikirana ibyabo nk'izo manza zirimo zishozwa hirya no hino ziriya ruriya n'urwo bavuze ubwo muri Amerika mwumvise ni urwavuzwe ariko hari n'izindi zizaza zitari zavugwa tuzagumya rero dufatanyije n'imiryango yabo tuzagumya dukurikirana ibyabo tuvuga akarengane kabo ariko kandi twebwe bari mu mashyaka tuzagumya tunaharanire impinduka ya demokarasi nk'uko twabyemeje nk'uko ayo mashyaka yagiyeho ari cyo agiriyeho sinzi niba nshubije ikibazo cyawe mu buryo bwuzuye ariko ubwo niteguye gusubiza gutanga n'ibindi uri bumbaze kubivuga murakoze bwana Celeste komeza ubaye n'uduca mu maya yanjye uko byagenze uko ziriya manza zagenze mu by'ukuri byari kinamico rwose ni teatre bakinaga hariya ariko abantu bakaba bibaza bati ni ikihe gituma iriya leta ya Kigali yumva ko itagomba kuganira n'abashaka kugira ngo bagire ibyo baganira bagire ibyo bahindura mu kiriya gihugu kuko turabizi yuko opozisiyo ntabwo ari umwanzi w'undi ni garde fou kugira ngo leta itagira ibyo yonona idafite uyikebura ariko ukabona ko bo mu karere barimo gusaba ibindi bihugu ngo byumvikane n'abakuza babo ariko wagera mu Rwanda ukabona ko ari sakirirego ibi bintu MRCD ibivugaho iki ihagaze hehe cyane cyane ko twabonye ko muri UN barimo gusaba ko kugira ngo amahoro agaruke mu karere k'ibiyaga bigari bisaba ko leta ziriho zigomba kuvugana n'abagira ngo hagire ibintu bihinduka mu mahoro nk'uko bye byavuzwe kandi byagumije kuvugwa kenshi n'amashyaka aharanira impinduka mu gihugu kuko hari ayabira agize MRCD hari n'ayandi ari mu gihugu hari ndetse n'ayandi
ari hanze kuba ayo mashyaka agumya ku gusaba ko ibintu byahinduka no kubera ko abona ko ubutegetsi buriho hari byinshi bibangamiye abanyarwanda gukora babubwira ko hari bitagenda neza aho kugira ngo batega amatwi kandi ubundi iyo uri umutegetsi mwiza niki waragiye gukorera abaturage waragiriyeho kugira ngo uteze igihugu imbere kugira ngo abaturage bose babeho bishimye iyo rero bakubwiye bati hariya ntibigenda neza hari byo nyamara umuntu yarakwiye gukosora wowe ukanga nta yindi nzira nyine bihari haba hagomba ko bahaguruka bakemera ndetse bakaba batakaza n'ubuzima bwabo ariko kugira ngo barengere abaturage kugira ngo n'igihugu kimere neza bo kuba rero iyo mu gihugu bundi hari ibintu bitagenda neza bigatuma kigira impunzi nyinshi hanze bigatuma haba amashyaka ya haraniye impinduka arayo mu gihugu yimwa uburenganzira akaba n'ayandi aba hanze iyo ayo udashaka kumva abo bantu bituma nabo bakaza umurego noneho haba mu gihugu haba ndetse no mu karere cyane cyane ko ubwo butegetsi buriho bw'igitugu kugira ngo bacecekeshe bukore ibikorwa by'iterabwoba ndetse bukabakurikira aho bari bikaba byateza rero umwuka mubi bikaba byateza umutekano muke mu karere ngo iyo rero akarere kacu k'ibiyaga bigari bya Afurika katarimo amahoro bikaba byarageze mu bihugu duturanye nk'u Burundi na Congo ndetse no mu bindi bihugu nk'u Buganda byigeze kuhaba usibye ko bo ubu basa naho ba abakoraga iterabwoba cyangwa bashakaga guhungabanya amahoro bigijweyo ariko mu bindi bihugu no mu karere ntibagiwe ndetse ko bituma n'u Rwanda rutumvikana n'ibihugu baturanye bigatuma imipaka ifungwa cyangwa habamo urwikekwe iyo bishyize hamwe nk'uko baherutse kubikora mu nama y'i Nairobi bakavuga bati kugira ngo amahoro agaruke nuko twese dushyira hamwe noneho abenegihugu bakaganira bitagenda bakumvikana ibyo uwo mutekano ukagaruka hanyuma abananiranye abadashaka kumvikana n'abandi icyo gihe ibigo bigafatanya mu kubarwanya ngo twabonye ko nk'abarundi nk'uko umaze kubivuga abarundi barabyemera abanyekongo ndetse bo baranabitangiye ngira ngo umukuru wabo Perezida Tshisekedi yabonanye ni mitwe irwanya leta ye itari mike ariko abo mu Rwanda bo ibyo bakaba batabikozwa nk'uko rero tuzi Perezida Kagame uyobora kiriya gihugu we yavuze ko nta mpinduka ishobora kuba ngo yaba mu buhe buryo ngo mu buryo bwa demokarasi se ngo mu matora se ngo bakoresheje ingufu se ngo ntibishoboka bo aho rero niho hari ikibazo nyine akaba ariyo mpamvu kuko turabizi neza ko iyo hakoreshejwe ingufu hapfa ibintu byinshi hangirika ibintu byinshi n'igihugu gishobora gusenyuka ibyiza cyagezeho abaturage bagapfa ndetse izo ntambara zikaba zagera mu bihugu by'ibituranye turabizi neza ko icyangombwa igikenewe nta kabuza ari uko habaho imishyikirano kandi ntabwo abaharanira impinduka bavuga ko abategeka igihugu atari abene igihugu cyangwa ko badafite uburenganzira bwo kugitegeka ntabwo ari ibyo tuvuga turavuga tuti umunyarwanda wese umwenegihugu wese afite uburenganzira bwo kugira uruhare mu mitegekere y'igihugu bwo kuvuga ibyifuzo bye
bwo kubwira leta ibyo abona bitagenda atari ukugira ngo asenye ibyo bakora cyangwa birwanye ahubwo ari ukugira ngo bakosore aha meze nabi igihe rero leta itashaka kubyumva ni ngombwa ko kwishyira hamwe tukasaba n'impunga n'amahanga nk'uko amashyaka amwe n'amashyirahamwe adaharanira ubutegetsi baherutse kubikora basaba umuryango mpuzamahanga ko wagira wabwira leta ya Kagame ikaba yakumvikana nabo bikaba binajyanye nyine n'inama wavuze yabaye i Nairobi ubwo rero ibyo tukaba twumva ko ari ibintu byo gushyigikirwa kugira ngo igihugu cyacu kizashobore kugira amahoro kizashobore gutera imbere buri munyarwanda urimo wese uri mu gihugu ari abari mu gihugu babeho mu mutekano babeho bafite ihumure hanyuma kandi impunzi nyinshi tuzuye hanze zishobore kuba zataha mu gihugu cyazo ubwo rero ndumva ntabwo byumvikana nyine kuba leta ya Kagame itabyumva ariko kandi tugomba ibyo ntabwo bigomba kudutera ubwoba ahubwo tugomba gushyira hamwe no gusaba ni abakunda igihugu cyacu bose ari iyo miryango mpuzamahanga ari n'ibihugu bindi by'inshuti kuba byadufasha kugera kuri ibyo biganiro murakoze mbabarire mfite ya kagripe murakoze bwana Celeste komeza ibyo ni ibisobanuro byiza rwose mugejeje ku banyarwanda nkaba navuga nti mu magambo makeya mu buhe butumwa mwagenera iriya leta ya Kigali cyane cyane ko twifuza ko ibiganiro ubundi byo birangiza ibibazo ntabwo ari ngombwa ko abantu bagomba kujya mu mitsi kuko tubizi ko ari mu nyungu z'abanyarwanda ko abenegihugu bagomba kwicara ku meza amwe bakaganira bakaba bakemura ibibazo batumvikanaho rumwe ni ubuhe butumwa mwagenera bariya abategetsi ba Kigali twagenera abayobozi b'igihugu badashaka kumva ibiganiro ni ukubasaba ko bashyira mu gaciro nta munyarwanda n'umwe nta mwenegihugu n'umwe ushobora kuvuga ko aruta undi twese ni igihugu cyatubyaye twese turi abavandimwe usibye abashaka kubyirengagiza cyangwa kwigira sinzi abantu bo hejuru cyangwa bibimanuka simbizi ariko twese turi abavandimwe kuko tubyarwa n'igihugu kimwe nta munyarwanda n'umwe wifuriza u Rwanda ibintu by'amahane ibintu by'imvururu cyane cyane ko amateka yacu yatweretse ko ari ibintu bibi cyane gusubiranamo bizana ubwicanyi ndengakamere abanyarwanda bakashirira kandi mu by'ukuri ntacyo bapfa bashobora kuganira ibibazo byose bigatungana ntabwo tuvuga yuko abari ku butegetsi atari abenegihugu cyangwa batakwiriye kukiyobora gusa icyo tuvuga ni uko dukurikiza amahame ya demokarasi ayo mahame ya demokarasi agaragara cyane mu kwemera ibiganiro hagati y'abenegihugu hanyuma bagakurikiza amategeko y'igihugu ashyiraho ubuyobozi bwacyo haba hari ibibazo bivutsemo mu buyobozi cyangwa mu miyoborere abaturage bakaba bafite uburenganzira bwo kubivuga noneho bari ku butegetsi bakaganira nabo bakabitekerezaho bakareba uburyo byahinduka noneho ubuyobozi n'ibyemezo bifatwa bikaba bikwiriye bitunganiye abenegihugu bose ubwo rero icyo twabasaba no kubashyira mu gaciro bakumva abanyarwanda ibyo babasaba bakemera bakagirana imishyikirano
ibibazo birimo bati abamwe batishimiye bigatunganywa cyangwa se bakabasobanurira bakabereka uburyo wenda nyamara ibyo bo bakora ubuyobozi bukora ari byo byiza ariko byose bikaba mu biganiro ku buryo mbese hava mu bwumvikane niba rero badashaka kumvikana n'abandi n'abanyarwanda babona hari ibitagenda neza bakagumya gutsimbarara ku bitekerezo byabo bumva ko ari byo kamara bigatuma abenegihugu benshi bahunga bakajya hanze bakajya kubaha impunzi hanze nta mutekano icyo gihugu kizajya kigira nta n'amajyambere kizagira kuko abo bahunga bajya hanze ntago bazacika ngo bagende babo babe impunzi ubuziraherezo cyane cyane ari ku bategetsi iyo abategetsi bariho ubu nabo ibyo bibazo babibayemo bazi ubuhungiro icyo ari cyo bazi ko nta muntu ushobora kwemera guhera inyuma y'igihugu cye kubera ko mu gihugu hari undi utabishaka ibyo barabizi bazi ibyo bakoze kugira ngo ibyo bintu bikosoke bavuga ko ari uko ubwo butegetsi bwari bwanangiye none nabo barimo baranangira nkabo icyo gihe rero niba batemera ngo bakore imishyikirano n'abanyarwanda ubwo nyine ni kuzirengera ingaruka zishobora kubamo kandi barabibonye babonye ko iyo bigenze nabi nta wavuga ngo uyu nguyu afite ingufu kurusha undi nta wavuga ngo abaturage nzarinda abaturage banjye cyangwa nzarinda umuryango wanjye iyo bihindutse nabi bishobora kugera uwo ari we wese ubwo rero njyewe nkaba nabasaba ko bashyira mu gaciro bakemera inzira y'amahoro y'ibiganiro kuko nibwo buryo bwonyine bwo gutuma ari ibyo bakora ari ibyo baharaniye bashaka kuva mu buhungiro bigumya kugenda mu murongo mwiza n'abo babyara n'abazabavukaho bakazabaho mu mahoro no mu mutekano mu gihugu cyabo ndumva ari uko na ari ubwo butumwa natanga murakoze murakoze bwana komeza Celestin twongere tubashimire cyane hatari ikindi rwose waba wumva ushaka kugeza ku banyarwanda cyane cyane ko tuvuga tuti wakomeje kwibanda cyane ku bintu bijyanye n'ibiganiro tuvuga tuti uriya butegetsi bwa Kigali iyo waba bwarashatse Paul Celestin bagenda bakaba baganira bakagira ibyo bageraho ntabwo biba bigezaho noneho igihugu kizima kigiye kwinjira mu manza za hato na hato kandi byanze bikunze turabizi ko ababuranira ari babiri umwe we yigiza nkana ni ikigaragara cyo nuko byanze bikunze nk'uko twabibonye aho hari amatimu y'abavoka avuga ko agomba gushora urubanza kuri leta y'u Rwanda n'umuyobozi wacyo bashakamo indishyi hafi za miliyari 400 bishobora no kuzazamuka bigera kuri miliyari 600 aho kibaza uti byabananije iki kuba bashaka intumwa bagahamagara Poste bagina n'intumwa ze bakagira ibintu baganira ku murongo wa politiki mu gihugu cyacu ibi bintu ubona atari ukwikunda no kudakunda igihugu cyane cyane ko iyo udategurira igihugu ejo hazaza heza cyane cyane iyo ugenda hari abo usiga inyuma cyangwa utifuza ko mugira musaranganya cyangwa mukwiza musangira ibyiza by'igihugu icyo gihe byanze bikunze bigaragara ko nta kindi kivamo ari ibyaha mpuzamahanga bakora byo gushimuta abantu kwica abantu kandi byakagombye ibi byose gushirira mu biganiro hamwe uvuga uti niba umuntu atavuga rumwe na leta ntagara umwanzi w'igihugu ariko ugomba kuba bahabwa byibuze amahirwe yo kuganira nabo kugira mugire ibyo mukemura ariko bakaba barahisemo inzira y'ingufu ko rwose nk'uko wayivuze uti ntabwo bazigira basangira ubutegetsi ntibazigira ngo muziye nzira ngo za demokarasi zakina ibintu nk'ibyo yakuvuze ariko sinkeka ko uyu munsi wa none yabisubiramo muri 2022 iki kintu kibona gute cyo kugumya kunangira umutima kwa FPR kandi tubizi ko amaherezo y'inzira ari mu nzu bwana Celestin komeza icyo mbona ni uko icya mbere
harimo ibintu byo kwiyemera no gukeka ko ari we kamara gukeka ko ari wowe ufite ingufu kurusha abandi gukeka ko uzahora intebe wicayeho ari uzahora wicayeho ntibareba amateka y'isi ngo bareba amateka y'ibindi bihugu ndetse barebe n'amateka y'igihugu cyacu uko byagiye bigenda ibyo ari byo byose bavuga mu kinyarwanda bavuga ngo bucya bwitwe ejo ibyo ari byo byose ibintu birashyira bigahinduka umuntu arashyira agasaza ubutegetsi uko bwamera kose abantu doko ibyo bintu byo kwiyemera gukeka ko ari we kamara gukeka ko uzahoraho nta wundi ushobora gusimbura ibyo bintu bari bakwiye rwose kubyivanamo kuko mu mateka yabaye igihugu cyacu yabaye n'ibindi bihugu byaragaragaye ko ibintu bihora bihinduka bigeraho bigahinduka nabo rero bagombye kumva ko ibintu bizahinduka nk'uko nabivuze rero niba bakunda igihugu bagomba kumvikana n'abafite icyo babanenga bakaganira kubafata bakabafunga nka buriya bakaba barafashe baragiye gushimuta Sankara bakashimuta Rusesa bagina bakatubacira imanza zififitse bakaba ndetse bafite n'ababo baregisa mu gihugu imbere bamwe bakabica abandi bakabarigisa abandi ndetse n'abatari mu munyururu bakaba bafungiye mu ngo bakaba babuza ubwisanzure bwabo kuko turabizi na ba Ingabire na ba Maître Ntaganda nubwo bafunguwe bwose ariko bwa burenganzira bwabo ntabwo bafite ibyo rero bagomba kumenya ko ntaho bizabageza bagomba kumenya ko usibye na kwa kwivumbagatanya bikurura ibibazo ashobora no kubaho nyine n'imanza nka ruriya rubanza rw'abavoka ba Rusesa bagina waruvuze bwana Francois ruriya nibareba nabi ruzakururira igihugu ibibazo bikomeye niba saa miliyoni 400 z'amadolari nizo basaba ariko hashobora kwiyongeramo n'ibindi bitewe n'uko urubanza ruzagenda bitewe n'igihe ruzamara bitewe n'urukiko narwo ko ruzasaba amafaranga y'urubanza ibyo bita les frais de procédure mu gifaransa ibyo byose ni igihugu kizahahombera kuko nibaramuka batsinzwe kandi niba abandi baragiye kurega ruko hari ibimenyetso bigaragara bafite igihugu nicyo kizariha ntabwo ari bazariha ni igihugu kizariha kandi ayo mafaranga yagombye gukoreshwa kugira ngo ateze igihugu imbere ubwo rero nta nubwo ari igihugu bahemukira gusa n'urubyaro rwabo nabo ubwabo n'urubyaro rwabo barimo bararuhemukira kandi nabo bizabageraho kuko nibo baregwa ku giti cyabo imitungo yabo nabo nibatsindwa izafatwa ibyo bakoze byose ari ibyo basahuye ari n'ibyo bashoboye kubona neza mu buryo bwiza ibyo byose bazabita ubwo rero akaba ariho bagombye kumva ko aho kugira ngo bakurure izo manza zishobora kuzabakurura ingorane zikomeye cyane zizikurire n'igihugu ahubwo bagombye gushyira mu gaciro noneho bagashaka abo batavuga rumwe bagashaka nk'umuryango wa Rusesa bagina wajyanye ikirego mu nkiko noneho bakabaha ibyo basaba kandi nta kindi basaba kitari ubutabera ku muntu wabo ku mubyeyi wabo umugabo wabo nawe bakamuha cya kindi asaba impinduka ya demokarasi kandi impinduka ya demokarasi bera wese nabo ubwabo niyo ibabereye noho ibindi barimo byo kwikanyiza no gukoresha igitugu byo bagomba kumenya ko bizabagiraho ingaruka ikomeye cyane ariko bwana akomeza n'abaciye mu ijambo hari ibintu binateye n'ubwoba mperutse kubona umujyanama mu by'umutekano ari we Kabarebe
kabiri babizi ko ari umujyanama wa Kagame mu byerekeye n'umutekano abwira urubyiruko ngo Excellency Paul Kagame ngo yubatse umutekano ngo uzatuma bayobora imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Iyi ideoloji bashyira mu rubyiruko rumwe na rumwe usanga bigambije iki kumvikanisha ko ngo Kagame yubatse umutekano uzatuma bayobora imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Ibi bintu ubona atari ikibazo gikomeye nk'umuntu wakagombye kuba ashinzwe umujyanama wa perezida mu bijyanye n'umutekano yakagombye kuba amubwira ati umutekano urambye ni ukuvugana n'abariya bose bashobora kubabona ko hari ibintu bitagenda, ariko bakavuga ati kubatse ingabo zikomeye rwose tuzayobora imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Iki kibazo cyo cya James Kabarebe mukibona mute mugifata mute ko bisa nk'aho giteye impungenge abanyarwanda? Giteye impungenge cyane kuko arimo arayobya urubyiruko, arimo ararushuka, kandi nyamara icyo yibeshyaho ni uko urubyiruko rurabibona, ukuri rurakuzi, nirwo ibibazo biba mu gihugu, nirwo bibaho, nibo babura akazi, nibo badafite umutekano, nibo batabana neza na bagenzi babo ngo bisanzure, bavuge bati bakore gahunda, bavuge bati mu myaka ibiri itanu icumi nzaba ngeze kuri iki, abana banjye nzakora ibi, nzabasigira ibi. Urubyiruko ahubwo rurahangayitse. Kuba rero umuntu ushinzwe umutekano atinyuka akabeshya abana ngo Perezida Kagame ngo yubatse ngo yubatse umutekano ngo uzamara imyaka n'imyaka, aribeshya cyane. Kubera ko tuzi ibihugu bikomeye bifite na za bomba atomike n'ibiki, kandi bihora ubutegetsi y'abaturage baburambiwe, iyo abaturage bamaze kuzangwa n'ibibazo bubakururira barivumbagatanya za ntuza zanga bubatse n'izo za bomba atomike ntacyo bimara. Aribagirwa ko muri aho icyo gisirikare avuga nabo ntabwo bose bishimye, ntabwo bose bafashwe kimwe, ntabwo babona ejo hazaza h'abana babo. Icyo gisirikare kandi yibagirwa ko nabo ni abantu bazi ubwenge, bazi kumenya niba abasaba impinduka ya demokarasi ari abashaka kugira igihugu nabi cyangwa ari ababona ibintu bitagenda bagasaba gusa ko ibintu byashyirwa mu buryo bikagenda neza. Kuri jyewe rero nkaba nawe n'ubundi turabizi ko nyine ari mu gatsiko ni wa wundi wa muyobozi mukuru w'agatsiko ka FPR kari iruhande rwa Kagame bahora babeshya abanyarwanda. Turabizi neza ko nawe nta cyiza ashobora kuzanira abanyarwanda, nta n'icyiza abwira abanyarwanda, n'urwo rubyiruko nta narwitayeho. Tuzi ko ahubwo ajya bashyiramo, akenshi yagiye bashyiramo n'ibitekerezo bibiba amacakubiri mu rubyiruko, ku buryo ahubwo nawe icyo twakora ni ukumubwira ko nawe yarakwiye kwisubiraho kw'ibyo arimo gukora. Arimo guhemukira urubyiruko, arimo guhemukira igihugu, arimo no guhemukira nawe n'abana be, kuko abana be nabo bari muri urwo rubyiruko. Ndumva ari icyo nagusubiza. Murakoze Bwana Celestin. Komeza mu gusoza rwose nkaba navuga nti mugire ubutumwa musigira abarwanashyaka ba MLCD n'abakunzi babo muri rusange, cyane cyane ko tubizi ko rwose turi mu bihe bikomeye, ariko nk'uko bajya bavuga ngo umukomeredi umwe yaguye ufata intwaro ye ugakomeza, ntabwo urugamba ruhagarara kubera yuko bamwe muri twe bahuye n'ibibazo, ahubwo biduha ingufu zo gukomeza gukora cyane kugira ngo ibyo duharanira tuzabigereho. Kandi turabizi neza ko navuze mbivuga nti amaherezo y'inzira ni mu nzu, babyanga babyemera turabizi aho bizarangirira. Abanyarwanda bazasasa inzobe bicare hasi baganire ibibazo bibatanya. Nkaba nifuza ko rwose nabo mwagira ikintu bagezaho mu gusoza. Bo abanyarwanda icyo nababwira nuko bagomba kwihangana. Ibibazo byo mu buzima biragorana, cyane cyane iyo biterwa na politiki. Bagomba kwihangana
ariko kandi bagomba no gutinyuka bakavuga ku mugaragaro ibibazo bafite bagashyigikira abarimo bahatanira impinduka ya demokarasi baribo bose bakabashyigikira bakirinda umwiryane hagati yabo amacakubiri bakirinda kumva ibintu bibatanya nk'ibyo ngibyo by'abayobozi nk'abo bakabarebe n'abandi ahasigaye bakakora uko bashoboye kugira ngo muri ibyo bibazo bashobore bagumye bashobore kwitunga no gutunga abana babo bizera ko hari ejo hazaza kandi bakagirira icyizere bari ari abari inyuma y'igihugu abari ari n'abari imbere yacyo barimo kubavugira barimo gushaka uburyo ibintu byahinduka maze buri munyarwanda wese akabaho mu mahoro akagira ihumure mu mutima we agashobora kubaho nk'uko abandi bo mu bindi bihugu birimo demokarasi babaho ubwo rero muri make ndabifuriza gukomera ariko kandi ntibatinye bakajya bavuga ibibazo byabo kandi bakamenya ko iyo muri twebwe hari abafashwe bakitwa cyangwa bagafungwa ko ibibazo biba bitarangiye ko intege ziba zidacitse abahari ababa basigaye bagakomeza urugamba natwe rero nuko muri MLCD ntago twacitse intege ntitwahagaze ibyo twiyemeje twarabyiyemeje kugeza igihe tuzabigereraho dufatanyije n'abandi banyarwanda bose bifuza impinduka murakoze murakoze twongeye tubashimiye rwose mu izina rya radiyo umwe n'iby'agaciro kuba twabagize muri iki kiganiro aho twifuza ko rwose musange MSD umuyobozi wa MSD asangiza abanyarwanda ku bitekerezo bitandukanye bya politiki n'ibiba bitambuka hanze y'u Rwanda nk'uko bisanzwe iki kiganiro mukaba mwari mwagitegeye kandi mukigezejweho nanjye François Mutuyemungu fatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma tukaba rwose tubashimiye bwana Celestin Komeza.